Umugoroba mwiza nshuti bakunzi bacu, tuzi umwanya amakuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda gihugu kuyabagezaho. Nitwa Umuhoza Janet. Uyu munsi turareba uko ikirere kiwe cyifashe mu Rwanda uyu munsi n'uko kizaba cyifashe umunsi w'ejo muri rusange. Uyu munsi twabyutse dufite ibihe by'ibicu byiganje, cyane cyane ahenshi habyutse hari ibicu byinshi, cyane cyane mu bice by'uburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali. Ibyo bicu byinshi byagiye bitanga imvura mu bice bimwe byo mu burasirazuba ndetse n'utujojoba twagiye tuboneka mu mujyi wa Kigali. Ibyo bicu byagiye byiyongera byerekeza amajyepfo, byatanze imvura cyane cyane mu gice cy'amajyepfo y'uburengerazuba ndetse n'ibice bya Nyamasheke byerekeza mu burengerazuba. Bikaba biteganijwe kuva saa 12 z'umugoroba kugera saa 6 z'ijoro hateganijwe ibicu byiganje bitari butange imvura mu gihugu hose. Umunsi w'ejo mu majyepfo hazaba hari ibicu byiganje bidatanga imvura n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi ahenshi kizaba kingana na degre celsius 14. Mu burengerazuba nabo bazaba bafite ibicu byiganje bidatanga imvura, hateganijwe gukonja kurusha ahandi mu karere ka Nyabihu kazajya kuri degre celsius 10, abandi bazaba bari hagati ya degre celsius 14 na degre celsius 17. Majyaruguru nabo bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura, hateganijwe gukonja kurusha ahandi mu majyaruguru mu karere ka Musanze kazaba gafite degre celsius 11, abandi bazaba bari hagati ya degre celsius 13 na degre celsius 15. Mu burasirazuba nabo bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo, hateganijwe gukonja kurusha ahandi mu burasirazuba mu karere ka Rwamagana kazaba kangana na degre celsius 15, abandi bazaba bari hagati ya degre celsius 16 na degre celsius 17. Mu mujyi wa Kigali natwe tuzaba dufite ibicu byiganje n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kingana na degre celsius 17. Ku masaha yo ku gicamunsi mu majyepfo ahenshi bazaba bafite ibicu byiganje bidatanga imvura, uretse uduce twa Gisagara, Nyaruguru ndetse n'uduce twa Nyamagabe bazaba bafite ibihe by'imvura. Mu burengerazuba nabo bazaba bafite ibicu byiganje cyane cyane za Nyabihu na Rubavu, na Nyabihu na Rubavu ndetse na Rusizi, Nyamasheke bafite amahirwe yo kubona imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Majyaruguru nabo bazaba bafite ibicu byiganje bidatanga imvura, ariko ibice bya Burera ndetse na Musanze nabo bafite amahirwe yo kubona imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Mu burasirazuba henshi bazaba bafite ibicu byiganje, uretse uturere twa Ngoma ndetse n'uturere tumwe na tumwe two muri Nyagatare nabo bafite amahirwe yo kubona imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Mu mujyi wa Kigali tuzaba dufite ibicu byiganje n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kingana na degre celsius 26. Mu Rwanda ejo mu gitondo izuba rizarasa saa 11 n'iminota 36 za mu gitondo rirenge saa 11 n'iminota 54 za nimugoroba. Murakoze gukurikirana amakuru yacu, mugire umugoroba mwiza.